Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha turabakunda cyane kandi tugiye gufatanya umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kubona nonaha ni ijambo rigufi ariko rikomeye cyane kandi rifite imbaraga kandi rifite n'ubusobanuro bukomeye cyane reka dusenge Mwami Yesu tugushimira ijambo duhaye ngwino urisobanure igihembo igikoresho cyawe gusa kandi abaryumva bose n'abazaryumva nyuma izabagirira akamaro mu izina rya Yesu Amen. Tujye gusoma muri Ezekiel ibice 5:13 aravuga ngo uko niko umujinya wanjye uzasohozwa kandi nzabamariraho uburakari bwanjye bukaze mbone gushyitsa umutima mu nda bazamenya yuko yewe Uwiteka navuganye ishyaka ryanjye ubwo nzabamaze kubasohozaho uburakari bwanjye no kuwiteka avuga ijambo ni ijambo ryanditswe nyine n'uyu muhanuzi cyangwa se ryavuga na Ezekiel ahangaha nk'uko tubisomye ni ijambo ry'Imana ijambo ry'Uwiteka ni ijambo ariko riteye ubwoba ni kuvuga umujinya kuvuga uburakari bukaze mbese Uwiteka uko twasanga tumubona bije gusa nk'aho yahinduye isura urebye gato ariko ntabwo ahinduka ariko Uwiteka ni Imana n'urukundo Imana igira impuhwe Imana menye mbabazi ariko hanga tubonye Imana nkigira umujinya nkigira uburakari bukaze nibyo tugiye kubona muri aka kanya ntugire ubwoba mwene data ni ijambo ryiza ni ijambo ry'Imana Uwiteka aravuga ati uku niko umujinya wanjye ugiye gusohozwa niba umujinya w'Imana Imana igiye gusohoza hari umujinya Imana ibibitse ariko hakabigiye urekura ikawusohoza kugomba kusohozwaho nyine uwo ngugomba kusohozwaho nyine ni uwakoshereje Uwiteka ni uwasuzuguye Uwiteka ni uwakoze ikintu cyangwa kiri mu maso y'Uwiteka ni uwakoze ikintu cyangwa mu maso y'Uwiteka uwo ngo ni w'umujinya w'Uwiteka usohozwaho ngo kandi ngo nzabamariraho uburakari bwanjye bukaze ngo mbane gushyitsa umutima mu nda niba ngo uburakari bukaze ngo nzamariraho uburakari bwanjye bukaze numva Uwiteka ntajya apfubye ntajya apfubya ngo nzamariraho uburakari bwanjye bukaze ngo mbone gushyitsa umutima mu nda ari uko uburakari bwose bukaze abamariyeho abo ngabo bakosheje abasuzuguye Uwiteka ngo mbone gushyitsa umutima mu nda mvuga ngo ahubwo noneho rwose ahubwo ahubwo mbese nuvuga ngo Imana yasohoje uburakari bwayo bukaze ku wakosheje ngo yumva ishyikije umutima mu nda yumva yiruhukije nuvuga mbese uburakari bw'Uwiteka bukigurumana mu Uwiteka biba bimeze nabi cyane ariko iyo usohoje uburakari bwayo bukaze ku wakosheje ngo Uwiteka ngo niho ashyitsa umutima mu nda Uwiteka ntajya apfubya ngira ngo abazi uko zahabu zikorwa cyangwa se ifeza hari temperature hari igipimo cy'ubuzamuke bw'ubushyuhe kigerwaho noneho zahabu bakemeza ko ari zahabu koko ifeza bakibaza ko ari ifeza ariko biciye nyine muri uwo muriro mbese ushyira utuma mbese icyuma kibonekwaho ko ari cyo nyakuri ubwo Uwiteka kuvuga ngo nzamariraho uburakari bwanjye bukaze niba ngo azamarira ku wakosheje ubwo burakari bwose bukaze bwose itagabanyije noneho ngo Imana ibone gushyitsa umutima mu nda ngo mbone gushyitsa umutima mu nda ngo bazamenya yuko Uwiteka navuganye ishyaka ryanjye ubwo nzaba maze kubasozaho
uburakari bwanjye. Iri jambo ni ijambo rikaze, ijambo riteye ubwoba. Ndibwira ko benshi mwumva mwavuze muti mbega ijambo ritaryoshye we, mbega ijambo ribi, mbega ijambo rikomeye, mbega ijambo rikakaye. Mbega ukuntu noneho Imana ije itubwira ibintu bikakaye biteye ubwoba koko. Aya magambo nubwo azikeneye yavuze aha ngaha, ni amagambo agiye kubisobanura, murabyumva neza n'impamvu na Imana yampaye iri jambo ngo ndikubwire uyu munsi. Iri jambo nubwo ryavuzwe muri kiriya gihe cya Ezekiyeli, iri jambo ni ubuhanuzi bwerekanaga uzafata igihano. Iki gihe cy'Uwiteka ari kuvuga aha ngaha ni igihano kuko gikaze giteye ubwoba, yewe hari kitashoborwa n'umuntu, ahubwo uwagifashe ni Yesu. Yesu niwe waje muri iyi si aje gucungura abantu. Noneho Uwiteka babyumvikana ati nuwemera gufata kiriya gihano, kiriya gihano nagenewe abanyabyaha, kiriya gihano nagenewe Satani n'abambari be bose, kiriya gihano Yesu niwe wemeye kugifata, ukaba ubyemeye, ugende ugifate koko, kandi uzakwemera nk'umwami n'umukiza. Umujinya agomba kuzajya mujyaho, ni wowe uzajyaho. Niba ubyemeye ngaho manuka ugende kuri iyi si, kuri iriya si ugende ugifate. Ubwo Yesu kuko yaramanutse yavuze ati ndagiye, ikijyano ndacyemeye. Nuko Yesu araza hariya i Gorogota, muzi ko haje ubwirakabiri babusobanura ko ibyaha byabari mu isi byose byari byakoraniye kuri uriya musozi Gorogota i Karuvari hariya, bije nyine ngo Yesu abihanirwe. Abasobanuye biriya bavuga ko buriya bwirakabiri bwatewe n'ibyaha byinshi byo ku isi yose byari byateraniye kuri uriya musozi, noneho hahinduka ubwirakabiri kubera ibyaha byose byahaje. Uwiteka yabonye Yesu yishyizeho ibyo byaha byose, Uwiteka amanura nyine umujinya arimo kuvuga aha ngaha. Ibi byose byasohoye kuri Yesu, ibisomye aha ngaha ngo ni uko uko ni ko umujinya wanjye uzasohozwa kandi nzabamariraho uburakari bwanjye bukaze. Ushatse bavuga ngo uko ni ko umujinya wanjye uzasohozwa kandi nzakumariraho uburakari bwanjye bukaze. Imana Data iri kubwira Yesu ngo mbone gushyitsa umutima mu nda ngo uzamenye yuko njye Uwiteka navuganye ishyaka ryanjye, ubwo nzaba maze kugusohozaho uburakari bwanjye. Mu yandi magambo ni nk'aho Imana Data iri kubwira Yesu uti nufata biriya byaha byariya abantu ukabyishyiraho, nzagukubita, nzaguhana, nzagushyiraho ikigihano, nzagushyiraho uburakari bwanjye bukaze, umujinya wanjye wose nzagushyiraho. Ubwo rero Yesu yarabyemeye hariya nyine i Karuvari, uburakari buraza bwerekana nyine ko ibyaha byo byakoraniye. Ariko mbere yaho muzi ko Yesu mu gashyamba k'Igetsemane yasenze ati Data, Data, igikombe kindenge. Yarabo yari yibutse kuko Yesu ntabwo yize atinya urupfu. Yesu ntabwo atinya urupfu, ntabwo Yesu yatinya urupfu habe na gato, ahubwo Yesu yatinye igihano Uwiteka Imana Data agiye gusuka kuri Yesu. Kari agacuma k'umujinya niko Yesu yatinye, ntabwo Yesu yatinya urupfu, ahubwo yatinye igihano. Iki gihano rero kirenze urupfu. Abantu iyo basoma aya magambo bagira ngo Yesu yatinya urupfu, ngo yatinye yenda ko bagiye kumubamba. No, kumubamba ntabwo Yesu yabitinye, ntabwo Yesu yatinye imisumari rwose, ahubwo Yesu yatinye umujinya w'Imana Data ugiye kumusukwaho. Kuko uriya mujinya ugaragazwa n'ukuntu ari aho Yesu yageze aravuga ngo Data, Data, ni iki kikundekesheje, ngo Aba, Aba, Raba Sabakitani. Mbese mu yandi magambo ni ijambo mbese ryerekana ko Yesu yageze ahantu hateye ubwoba. Ahantu hateye ubwoba rero niho Bibiliya cyangwa se abantu bavuga ko ari muri enfer, aho abanyabyaha bazahanirwa mu ihaniro ry'abanyabyaha. Aho ngaho niho Yesu yageze muri enfer. Ariho Yesu yavuze ngo Eli, Eli, Rama Sabakitani. Mbese bisobanura ngo Data, Data, ni iki kikundekesheje cyangwa se ni iki gitugundeka? Pourquoi m'as-tu abandonné? Data, ni iki gikundekesheje? Buriya Yesu yageze hariya ahantu, ubundi enfer abasobanura iryo jambo mu buryo busa nk'uburambuye, ni ahantu ho gutandukanywa n'Imana iteka ryose. Ni ukuvuga ngo abanyabyaha na Satani bazajya mu gihano
gisobanura ahantu bazaba ari batandukanijwe n'Imana iteka by'iteka ryose. Uriya Yesu nawe yageze ari ahantu atandukana n'Imana muri kiriya gihe cyose. Yesu yari hari ari kubabazwa, nibwo yavuze ngo data ni iki gikundekeje, cyase data wagiye he, sindi kukubona, sinkikubona, sinkikumva, data wagiye he, niki gikundekeje, niki cyatumye undeka? Mbese yageze muri enfer, hari ahantu Yesu yageze akavuga ariya magambo ngo eri eri n'abasaba kitane, ni ijambo risobanura yuko cyase data data niki gikundekeje, ni ijambo risobanura yuko yari ageze ahantu atandukanijwe n'Imana. Imana yabonye Yesu yishyize ibyaha byose by'abari mu isi, Imana data imutera umugongo. Mbese nuba Imana data n'icyaha ntibakorana, mbona Yesu ntibakorana n'ibyaha, ariko yari yemeye kubyishyiraho kugira ngo aducungure. Ubwo aho hantu Yesu yinjiye herekana itandukaniro ry'umuntu ry'umunyabyaha n'Imana. Yageze mu ihaniro ry'abanyabyaha bazajyamo muri cya gihe bamaze gucirwa urubanza. Aho Yesu yageze muri icyo gihe ariko bavuga ngo data data niki gikundekesheje, nta muntu umwizera by'ukuri, umwizera nk'umwami n'umukiza, nta muntu umwizera gutyo uzagera aho ngaho. Yesu yahageze mu mwanya w'abazamwizera bose, nta muntu wizera Yesu uzagera aho hariya Yesu yageze, hariya atakiye avuga ariya amagambo ngo data data niki gikundekesheje, nta muntu wizera Yesu nk'umwami n'umukiza uzahagera. Ahubwo abazagera aho hantu ni abanze kwemera Yesu ngo bamwizere nk'umwami n'umukiza, nibo bazahajya muri cya gihe bamaze gucirwa urubanza. Ubwo rero ijambo dusomye uyu munsi, ijambo rivuga ngo uko niko umujinya wanjye uzasohozwa, kandi nzabamariraho uburakari bwanjye bukaze, mbone gushyitsa umutima mu nda, bazamenya yuko jyewe Uwiteka navuganye ishyaka ryanjye, ubwo nzaba maze kubasohozaho uburakari bwanjye. Iri jambo rero ryasohowe kuri Yesu, mu by'ukuri ni ubuhanuzi bwari bugamije kwerekana ko Yesu niyishyiraho ibyaha by'abantu azabahuye n'akaga, azaba agiye gukubita n'uburakari bukaze bw'Uwiteka Imana Data, azaba agiye gukubita n'umujinya w'Uwiteka, kandi Uwiteka Imana Data ikamusohozaho umujinya n'uburakari bukaze. Ibingiye rero dusomye ahangaha, Yesu yarabifashe bibibye kubera wowe nanjye. Yesu yemeye kubabazwa kubera wowe nanjye. Yesu afashe kiriya gihano umujinya wose, umujinya w'Imana Data wose umujyaho. Ni ukuvuga ko mbese Yesu yemeye guhanwa by'intangarugero n'Imana Data, kugira ngo Imana Data yumvishije umutima mu nda, yumve ivuze iti noneho uburakari bwanjye bugiye kuri Yesu, ndumva nshyikije umutima mu nda. Bityo abazamwemera bakamwizera nk'umwami n'umukiza bafite amahirwe yo guca ukubiri n'uburakari bw'Uwiteka. Iyo wizeye umwami Yesu, iyo washyize Yesu mu bugingo bwawe, umujinya w'Imana wari ukuriho ukuvaho, kuko Yesu yamaze kuwufata cya gihe abambwa ku musaraba. Mu gihe Yesu yabambwaga cya gihe, burya yarakubonaga nawe avuga ati mu bo mfiriye nawe urimo, mwene data uri kumvira ijambo muri aka kanya. Burya Yesu ari ku musaraba yavugaga ati nawe ndagupfiriye, nawe ndagupfiriye, nawe ndagupfiriye. Yaratubonaga cya gihe ari ku musaraba ari kubabazwa, umujinya w'Imana data uri kumusukwaho, yarakubonaga nawe. Mushimire Yesu wemeye gufata uyu mujinya wose, akemera ko umujyaho ku bwawe nanjye. Mwami Yesu warakoze cyane, wafashe igihano gikomeye cyane twagomba gufata twebwe abanyabyaha, wemera kukishyiraho kugira ngo ducungurwe, kugira ngo duce ukubiri n'umujinya w'Imana Data, kandi warabishoboye, waranesheje. Ubu ngubu uratuvugira imbere y'Imana Data uvuga uti dore no mu biganza byanjye, ukareka Imana Data mu biganza byawe ukuntu bahapfumuye no mu rubavu, ukavuga uti bariya narabacunguye. Abakwemera twese dufite amahirwe. Ndasaba rero kugira ngo abatakwizera kugeza uyu mwanya ubahe ubushobozi bwo kugira ngo bakwakire mu bugingo bwabo, nabo bakizwe mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yawe.